kuza, ahubwo baze kudufasha kugira ngo abaje batugana tubahereze ikaze. Reka mbibutse neza, umuntu wese uri muri protocol aze kuza hano, turamukeneye. Protocol, ndetse tunateguza neza uza kudufasha kwakira abashyitsi. Nabonye bafite uko bitwaje, ndagira ngo rero babakire, ariko ababyeyi bakomeze batere intambwe baza. Dawe rero, reka baze gutyo buhake. Yes. Dawe rero, ntugire ngo burya nakemeranye. Igihe nerekana agatsinsino amana areba imbere, nari ngiye kureba aho barumuna banjye aho baragiraga, hanyuma nza kugira ishya n'ihirwe usanga bararirimba inama. Gusaba rero, mbonye Rwamucyo abereye ku isonga abayoboye, ndakimirana ndagaruka. Wakaza neza, imfura nziza, imfura zidasobanya kuri kwizerwa kandi yego nikaze. Yego, wamukirigitananga ntaze kugoheka, ahubwo agumye agira ukuntu atwumvisha ibyiza yari yaduteguriye. Nari ngikomeza nganira na data rero. Dawe, ubwo nkimara kumenya neza, buriya n'ubwo iwacu ntitujya tubyarira igwari, hari n'abashinzwe iperereza, naje kumenya neza ko Rwamucyo dusanze. Ariko mbonye umuzi, ndavuga ngo reka nze mbanze nkubaze, cyane ko yanazindutse. Urabinyemerera? Imfura z'umuryango murabinyemerera? Ngibi birenge rero biri kujya bidusanga, ntabwo nzi ikimugenza, ndaza kukimenya nyuma. Ariko nawe bagushimire ko wampaye n'umwanya kugira ngo nakire abaje bagusanga. Umuryango ni ugukomera amashyi wa mfura. Ubundi ngo aho umuco wacitse, burya ngo abakeba bahaboneka ari benshi, ngo kandi iyo ibinezeza bije umutima ugubwa neza. Umuntu naba akwiye ibyiza, ntukabimwime. Nabonye rero abantu badusuye cyane, abari ku mbuga y'imbogo nibo bantu bambaye amarineti. Ubwo turahuza rero, ntituza guhuzagurika. Agapfukamunwa mukambare, cyakora mukadohore. Mu yandi magambo, nari ntaramye mvuga ngo njyewe hano iwacu njya ntanga agatebe, ariko sinjya ntanga ijambo. Ubwo rero abari kambere b'amakanzu n'amakamba, muve muri position, ahubwo muze muri position. Si ubu ubundi ntibisa yeee? Indimi nazo niba ari iz'umuriro. Ngaho nimuze rero mumbangukire, hanyuma ngumye nikereze ababyeyi mwokagira ishya n'ihirwe, y'ishyano ribahunge. Nanjye nitwa nicyo barivuge zirimo abagabo, rwona rwanikirwa amatanyi, inkangara rutima beza bataramye, mwene Semanyenzi wa Kayijuka, Kagashongore ka Makarikari. Sindondobekanya naho mvuka, nkaba umunyarwanda byahamye. Wanze kubikomera amashyi kandi n'utari umunyamahanga. Umuntu yakutse amenyo ati nari kukureba igitsure. Reka nze rero dutarame, mwegere hino. Dore ntabwo mumwaye, ntabwo rero muraseka impinga zigasuka, ntabwo muri babandi museka ukabona abantu baramwaye. Nimuze mwamfura mwe, mwegere hano rwose. Uraho neza? Uraho, uraho. Waje amahoro se? Waje amahoro rwose. Ntabwo wahuye n'ibitsibanzira? Oya, ntabwo nabonye ari. Yewe, burya rero hano iyo twishimiye abashyitsi, ahangaha niho mpoberera abashyitsi b'icyubahiro nkawe. Ahangaha ku butaka bw'icyatsi. Ahangaha bw'icyatsi kiri. Uraho neza? Uraho, uraho. Ni umuryango mwiza, kuko Edouard Wasabose uri ku isonga ni umugabo w'imico myiza, ni umugabo w'akaboko kazima wahawe umugisha n'iyamuhanze, ni umugabo ugira umurava ku murimo. Ibyo byamuhesheje. Urutoki rw'ingaga bituma ahorana imivure ya rutuma, indiba ndetse n'ibibindi by'indoha. Akimara kubibona rero yaciye iteka atuzaza wese atugana ntituzamuhirikishe isando cyangwa se ngo tumwugarirane inyuma y'imyugariro. Yaravuze ngo ahubwo tuzamwakire na yombi. Niyo mpamvu ngira ngo mbanze nkwakire, si nkwakiriza amagambo gusa, wakire ubuki rwose twakiriza abashyitsi hano. Reka musogongerere maze mbanze nkumvire, dore ko ari nanjye wabwenze. Ariko abashyitsi munywa byiza, munywa byiza pe. Umushyitsi. Cyo ngaho soma nawe wumve. Nibyo. Ni inyengo y'iwacu. Aranyiteguye rwose. Ntabwo twayishyizemo umushimu, ahubwo twagiye dukoresha ibitsitsi tugatimburura. Urumva ko twayikomye umushimu. Cyane rwose. Cyo ngaho ngera uhinure utuyinywe bya nyabyo. Ariko watangiye wagendanye nk'uko numva. Niba Iryoshye. Mutwazi ubundi ayinywe bya nyabyo. Reka nze nkwereke, nanjye ndiyizera. Ntuyikubeho rugonda akabindi utaza kukabaraza. Ndabona ariko kuyinywa ni ubuhanga nabyo. Ufashwe neza, nta kibazo kibaye. Uraho nawe? Ayiwe, nagutanze uri muto, none imvi ni uruyenzi. Ariko mfite umusatsi uyaga, ubanza ufashwe neza nawe. Cyo hagarara hariya nawe, ndaza kubarebera rimwe. Uraho mama, ni amahoro? Komera, komera. Icyo nawe gihariya ndebe. Uraho neza? Se wabazaniye rimwe? Urabona nahise. Murora. Nuko banza hari ibyo mbwira niba ndi Bari kuririmba indirimbo. Uraho Numva neza. umusaza bitaga Kwishi. Yewe, nazindutse kare kare. Uraho, uraho, ni amahoro. Mu gitondo cya kare kare, maze ndakenyera ndakomeza. Icyo nawe. Yeee, nta munani urimo. Niko se rwamo twababujije kubingira ngo abakobwa baturuka iwanjye bagomba kubingira. Murora. Bababujije kubingira koko? Abo nawe wari wabampishe, ubu se nguhe n'undi bigende bityo? Ngaho nimuramutse umuryango mahirifu. Niko ye. Mugire burya. Mubanze muramutse umuryango. Murora. Uturere ngaho rero, nizere ko bamyerekeye ibyiciro hano iwacu. MC, baha ibyicaro hano iwacu ego babaga. Bageze ngo murasubira hariya. Kubahica imodoka kibacanisha ahangaha. Baha ibyicaro. Hano muri famille. Wenda turaza kubatoza kubingira umaze furaza u Ntabwo Rwanda. bagukundira rega, ubu se bata abagabo babo. Mufite imyanya yuzuye. Hari ibyawe se bagitunganya? Aha ngaha hari abana, hari abagabo, yewe simbizi. Abakobwa cyo ngaho nimukimirane. Reka dushimire abana bacu ko batazi gusuzugura, bazi kubaha cyane yewe. Bitewe n'uko rero mbonye abakobwa banjye bageze iwawe rwose, mbonye warabafashe neza, bisize ikimuri, ndabona ari uruhehemure. Urashaka Vestina? Ngo urashaka na Vestina? Claudine. Se ni Korodina? Claudine. Korodina rero, Rwamucyo inshuti yanjye, turi inshuti urabizi, nta Korodina ntago najyaga kumukwima, ariko urabizi ko mu Buganza hariyo nyirasenge. Mu Buganza iriyo za Rwamagana, urabizi ko hariyo mushiki wanjye akaba nyirasenge wa Korodina. Rero mperutse kumva inkuru, ariko wasanga nawe yarakugezeho kuko nta byanjye ujya uyoberwa, ko hari umuhungu wamubengutswe hakurya iyo mu Buganza atuye inzoga, masenge arazinywa, kandi masenge nyirasenge afite uburenganzira, none inzoga yarazinyweye, yaramunywereye. Icyo ngaho rero ngira inama, dusase inzobe tuganire. Izo nzoga ndazigarura, izo nzoga, cyangwa se? Uhitemo ngo undi, mbwira uko ubyumva. Turafatanya kureba uko twigobotora. Cyo kurikayo. Kuko ariko Karame, karame. Reka nze ndebe ukuntu, reka nze ndebe ukuntu nabaza abakuru hano turi kumwe. Ndabona hano hari mukuru wanjye. Ndabizi, nta rubanza rwakunanira uri kumwe n'abasaza. Maze bagira inama, babwira ukuntu twakwigobotora icyo twakoze. Ariko mbere na mbere, reka nze ndebe ko nakwinginga nyirasenge. Agasubiza za nzoga? Oya. Cyangwa urazimuha? Urabizi, umubyeyi ntushobora gupfa kumuganiriza gutyo. Gira hino sha, gira hino, ngende uriya mukecuru mwegere, nawe arambwira uko turi bubigenze. Buriya niwe ndi bugishe inama ikomeye kurusha. Simbo y'imibavu ko mwarize Claudine. Genda gereza muri banki gusa. Bakunda babona intanga ukabona n'ubundi. Buriya barangira inama y'icyo twakora, ariko bayikunyuzeho. Wasanga nibayisomaho wenda bari buvuge bati: "Wa wundi twasanze afite amaziri." Utyo. Ati: "Turisube." Ako kantu. Baracyafite amakenga. Murakoze cyane. Imana iradukunda koko, kandi namwe irabakunda. Umuryango nangaje imbere none, umuryango wa Pasiteri Amuri François, urabasaba umugeni Tuyishimire Claudine. Turasabira umuhungu wacu Samuel Niyitegeka. Rero tubashimiye uburyo muri bwakire ubusabe bwacu, kandi twishimiye gusobeka mu maboko mu bundi buryo n'umuryango wanyu. Imana ibahe umugisha. Dina ndamufite. Hanyuma Emma, urandeba se? Saba umugeni. Ngiye gusaba umugeni. Kandi nk'uko nari maze kubivuga, umugeni dusaba ni Claudine. Umuryango mugari rero, dore inzoga isaba umugeni, inzoga isaba Claudine. Ubwo batayihaye amashyi ntibayishimye. Natwe nka ba nyirasenge, bitewe n'uko abo twashyingiye muri uriya muryango bafashwe neza, ndumva tutanga umugeni. Nyirasenge nawe asenza atyo. None rero Rwamucyo, reka nkubwire, wabwiye harya ko ufite no ahari amashyo, wabwiye agera kuri 5. Cyo genda muri buri bushyo ugenda uterurira, ujye mu rya mbere uterurira, irya kabiri uterurira, irya gatatu uterurira, irya kane uterurira, mbone kuguha umukobwa wanjye Claudine. Rwamucyo we, burya rero imfura ingana se. Umuhungu wanjye ibyo avuze ndabyizeye kandi ndabyemeye. Kanange ngusabe, harya wabwiye ko umuhungu wawe harya ngo ni Niyitegeka Samuel. Niyitegeka Samuel. Samuel se muri kumwe hano mu gitaramo? Oya. Nagiye ngo watumye anyumviriza ataragira ubwemarare. Iryo kosa ntabwo narikora. Wamutumaho se, ntabwo ari kure? Ntacyo nakwima rwose, ntuzi ko nawe wampaye. Icyo ngaho noneho mutumweho aze muramutse, sindagera kure ho kuramutswa n'abakwe. Cyane. Yaba ari ikosa rikomeye mwana kuramukije. Mutumeho aze muramutse. David, rebera. Rira ubundi ye dutegereze ibivuzwe. Cyo mutume hatebuke na bwangu. Mucyo we yani nitegeka se MC bwira umukirigitananga yoroshye gake. Barumuna be. Ye. Uriya ni nitegeka. Niyitegeka ndamukwereka abandi bana. Aba ni bati nitegeka ubusaba bose barandongorera umwana ariko ye. Bashiriza abo bahungu ko bapanga neza. Mwihangane dore baduteranye n'inkota n'inkoni banatudiha. Abantu b'iki gihe ntibajya bakina. Ikosa ntabwo twari. Baza abantu baza kudusuhuza banitwaje inkoni. Ubonye bafite ibiti. Ko nta cyizere. Ubonye bafite ibiti cyane bagitira. Mana ishimwe ko dufite iyerekwa ryiza ko badusengeye. Urabigenzure neza. Gakwere. Karame karame. Ambitarure nge nanga inkoni. Izo nkoni bafite ntabwo ari izirwana. Ni izishobora kubakiza umwanzi igihe yaba ashaka kubendereza. Kereka. Kandi ni izidufasha natwe kugira igitinyiro. Maze rero muvandimwe, Karame karame. Aramusabye iti wa muhungu wawe wasubiraga ese wamuzanye? Ntabwo twari twagendanye ariko namutumyeho mukuru we. Ubwo rero ureba harimo we hakaba n'abamuherekeje kugira ngo umusabe Samuel ugire imbere, abanze asuhuze umuryango hanyuma nawe umuramutse. Wabonye Samuel hirya hino ushaka. Jya uhindura umusaya bya nyabyo ni amahoro. Kigira hino. Yego ntabwo uje kurwana iyo nkoni ufashije. N'itegeko rero batubwiraga dore n'uyu nguyu. N'itegeko rero kuva ubu bitewe n'ibyo naganiriye na so, ibyo namusabye yabimpaye ndetse n'ibyo yansabye ndetse ibyo twaganiriye byose byashyizwe mu bikorwa. Ubu nonaha ntabwo ukiri umukwe mubi, ubu uhindutse umukwe mwana. Ibyemezo byose bizajya bifatirwa muri uyu muryango uzajya ubitangamo ibitekerezo kuko wahindutse umukwe mwana. N'ikimenyimenyi kugira ngo mbishimangire, reka nkurize mu ntera maze utandukane n'izo ngaragu n'ingaramakirambi bakwereka aho wica. Barakoze cyane. Buriya data yambujije gukubagana kandi naje gusangagana nayo izi gukina. Munyura aha muromboreze. Mwebwe rero ikintu kigaragara ko muri n'abaswahili b'abaswa harimo n'amarembo aha ngaha. Njye nahita mfunga inguni, ubundi gutereta ugafunga inguni. Muzibe icyuho inkorora. Aba bantu tubatunga ibiganza ngo namwe Imana izabagirire neza. Ntabwo bancika rero n'abasengeye. Mana ureba abasore bafite ikimwaro bakaba bafite ipfunwe ry'imibereho nuko mugenzi wabo afashe icyemezo kitagayitse. Dore bubitse imitwe si uko bakubashye, ntabwo bari kwambaza hanze. Ahubwo iki ni igishebo cy'uko uwo basangira agacapati abihinduye akaba umugabo muzima. Bafite ikimwaro ko mugenzi wabo afashe icyemezo cyo kugira ngo azajye agenda afite umubwiye ngo Imana iguhire. Iby'imireti na kantine babigumyemo, ariko bafashe icyemezo. Mana ureberera abaswa rero n'abaswaye uyu munsi, ubiteho abari abahungu bataguma mu mpungure, ahubwo nabo bazaba abagabo bafata icyemezo. Tugukomeye amashyi kuko barinze isoni n'impundu nyinshi cyane. Mwebwe rero muriyeranje, ubwo ndashaka plaque zanyu, nta muntu nkeneye aha. Mwigabanye ibitendo, ubwo ni batatu hariya, abandi there, nk'uko bimeze. Bima amashyi, ni jyewe se wabagize abahungu? Bakomera amashyi n'impundu nyinshi cyane. Burya umugabo nyamugabo nufata icyemezo kitagayitse. Akabogi ibindi nanjye dore bari barimeje ngo barindiriye mushiki wanjye. Humura, ntabwo murindira gushika, nanjye shimushikanuza ni umwamikazi. Reka nitonaguze ngende nirata nkomanutse ku kibuga cy'indege. Burya ngo babiretete uko babyumva, amakamba baze natwe baturangamire. Si igihe wamubwiye gukundana, nawe aramwandikira ngo uri mu biki, none arabisobanuye. Buri wese ufite ikirahure kitababuye, buri wese asomeho dusobanuke. Wumva se ategura igisubizo cy'ikibazo atari yabazwa. Ngayo rero ko mudasomye se gusobanuka byabananiye. Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime. Every day, I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar for a lifetime of I love yous. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. Oh. Forever. Now I can't get you out of my mind. Your tears, your touch, your lips, your love, your laugh, your songs, your stories. Your heart, your arms, your lips, your laugh, your love, your songs, your stories. Our tears, our prayers, our laugh, our love, our smiles, our songs, our stories. They're ours. For a lifetime, I'll love you. Two hearts, one beat. You whisper to me. Be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed. Oh, darling, say my name. I know we've waited and we've prayed. And here we are for a lifetime. Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime. Every day, I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited.